Meze neza de. Uri ku smartphone. Ehe, cyane ahubwo. Se wakiguze nangahe? Nkangahe? Ni nk'500,000. Aho ngaho barakabije pe. Si urabona ukuntu muri iyi minsi mukombaza. Cyane nsigaye mbibona, ariko si cyane nka mbere. Si kandi nagerageje kongera byose kugira ngo ubashe kubibona mukunzi. Ariko sha wapi, warambeshaga, namaze kumenya ko ufite abandi. Abandi bahise ko nzi ko ngukunda uri umwe rukumbi urutoki nk'uko nkunda mama. Siko nyuma ya mama ariwe ukurikiyeho? Ayiwe sha chéri, nimba utambesha nyine reka mbyemere. Ni ukuri byemere pe, ndabikunda. Wowe wenyine ni ukuri kw'Imana. Iyi nta kibazo, reka mbyemere. Okay. Nkabikumbura ni ukuri kw'Imana. Uko mpita nkumbura kugutereta kandi n'ubundi dukundana. Yego se sha, nanjye usigaye warabaye mwiza pe. Ko naguherukaga ntabwo ari ko kimeze. Ni byiza kabisa. Okay. Mwese. Ukabona icyerekezo cy'urukundo rwacu. Cyane kubona icyerekezo nyine ni cyiza mwo, ariko ese chéri kutamwita? Ubu ni ukunesha umwanya wawe, nta mwana nawe use mwitabe mureke, kandi abo turi kumwe aba ni abateshamutwe, ntabwo nabafata. Ntabibi wamwitaba ukamugira. Ahubwo reka namukupe, ubu ni ukunesha umwanya rwose. Chéri ufite gatushe. Ay, iyi ngiyi ni uko nyifatisha nyine ndimo nembera, naho Infinix uzi ariko mba nayisize ku muriro nyine nacyaginze. Urabeshya, ese chéri ubwo wamwitabye koko? Ako se nk'uyu muntu yagiye areka kumbangamira none? Aho ngo aba azi neza ko ndi kumwe n'uwo nkunda. Wabona atabimenye nawe. Ajya areka kumbangamira, aba ni abateshamutwe. Ese ko radiyo z'amafaranga napanga nawe? Ariko ko biruta byose. Kanya kintu Imana kuba yarakumpaye. Kandi guhamagara kure nayifate byamugendekeye gute? Suni si yakoze impanuka sinabimenya. Numve na niba ari buyifate. Ubu byamugendekeye gute? Rongeye yivanye. Ese chéri vipi ko udafata phone? Gera imbere. Aba ngaba ari abateshamutwe mana, ntabwo ufata se ngo amare ibihumbi. Ubu umuntu wagushatse inshuro zingahe urabona atagushatse? Nizishaka z'8,000 shange, umuntu yatashatse ntabwo namufata. Wazagira ureka kubabaza abantu. Nkubabuze ariko mubabariza iki? Ibyo ngibyo ntabidange, aba ari ku bushake bwanjye, urumva? Nubwo yaba mama yahapfa ntabishatse namufata, kuko rega iranyishyuza umuriro wanjye. Niba afite amayinite ibyo nibimuri abo ntabwo ngira. Chéri mwarimu nyine reka tumuhe. Akongera ukatumira, ahubwo twikomereza ikiganiro. Reba chéri yambi. Tugenda gakeya cyane, ubanza urebe ese ndi kumwe nande? Ubu se umobeye ndi kumwe na mama ugasanga nteye urushyi, urumva waba utanga Mbese si mushiki wawe wambwiye? Yawe we, mushiki wanjye mfatanya. Chéri ntabwo ndi kubyemera neza, uyu ni chéri wawe? Icyo utabona ni iki? Niba witegereje neza, iyo urebye ukandeba ukareba n'uno mukobwa, iyi nshinzi si aho ubyina muri bare yo handi hirya yo mu rugo? Aramaze sha, icyo umutima ushaka amata agurana itabi. Si chéri usigaye warabaye indayi, byagenze? Narabaye indayi kukurusha. N'ubundi narabibonaga, nkaguhamagaye inshuro nk'icyatanu utayifata, nawe uri n'iyi habara. Nizishaka ibihumbi, please attention, genda gake, genda gake tudapfa ubusa. Umenye ko kugira ngo nkuwange ifate uyu nguyu ari uko nabonaga ari hejuru yawe kukuruta, urumva? Witonde rero, genda gake. Menya yari ijambo ni uko ryaje nyuma, naho ubundi ndeka nkureke, n'ubundi nta musore ukuri mwumva nawe agiye kugutanga ibikara. Ako se watu ubwo uri kwiretana utwo twenda watiye, ariko uyu mba namuguriye mwana. Ubu ibyambwiye urabyibagiwe? Ibyo nakubwiye iki? Sinakubwiye ko ngukunda wenyine? None uriya? Uriya se sinakubwiye ko ari umuteshamutwe mwana? Ariko chéri usigaye unendeka nyine uko agiye, nanjye ariko nkubona ugira iki genda. Gusa aho ngaho waba umbangamiye n'ukuri kw'Imana. Oya, ndakubonye uranendeka nyine, sigara aho ngaho. Ariko ushatse wanyumva. Iwacu ntabwo nakumva. Mbuze byose nk'ingata imenya. Iye ntaki. Mbese bro kumbura wifashe gutya se habaye iki kandi ko nanjye mba numiwe? Wabyereka isinyikaragiye. Bigenze bite se kandi? Kubona ngo umukobwa nanze muri 2000 nkivuka anandukanye n'umukobwa nawe niwe muri kinyejana. Ariko nakubwiye gushurashura kwawe n'ubundi bizakomeza bikubaho, ni forever, ntabwo bizajya bikuvaho. Nawe ubwiye ati ubundi iyo wambaye ijuru nabi si kubwira ko waberewe. Ubwo nyine hama hamwe biraza guhinduka. Nta kundi nyine kamenyeze. Gera ariko kamba. Sigara wumiwe. Ugenda ushakira undi. Zibase.